uwitwa Mugisha Benjamin nabonye inkuru ku kinyamakuru kimwana mu Rwanda ivuga ko The Ben ageze kure igitaramo ageze kuri imyiteguro yo gutangaza igitaramo azakorera muri BK Arena nka One Man Show cyangwa se nk'igitaramo agomba gukora nka The Ben wenyine muri BK Arena ibi ngibi nibyo twashakaga tuvuga ati The Ben ibintu byawe byo gufatira nabo bantu bagutumira batumiye abantu n'imihanda n'imihanda no nkuko twa ejo bundi twabonye masamba akora igitaramo kitwa 3340 y'ubutone harimo imyaka 30 Rwanda rumaze rwibohoje n'imyaka 40 namaze mu gakino twabonye uwitwa Bruce Melody yaragikoze igitaramo cy'imyaka 10 amaze mu gakino twabonye Platini imyaka 10 ninga hamaze mu gakino nawe yarabikoze Davis nari gutegura ariko Davis nawe ari gutegura imyaka 10 twabonye uwitwa Knowless Butera ajya gutaramira iwabo twabonye ababwira ati mu ruhango ngewe ndaje nka Knowless Butera mbataramire kwivuko mbiyereke twabonye Makanyaga Makanyaga Buduri yakoze igitaramo cyo kwiziza imyaka 50 bro wow. The Ben rero nawe kwamwokeje imiriro tuvuga ati ariko The Ben why not utari niba ko kuri Tiger ni buri gisamagwe mu murwa karabwiye ngo One Man Show is not fast burano ubwoba rero niba ubwoba bwashize none hatakiri muri rengarenga nkumene naze muri BK Arena tumurebe iyo nkuru yimanuke nimwe mu nkuru nabonye ndishima The Ben niba ageze kuri ibi bitekerezo noneho biragaragara ko kaga kundi ka babantu bamugiraga inama zicuritse that's what we want. Yabateye umugongo. That's what we want. Nibyo dushaka The Ben wuzuza BK Arena wenyine. Oya, bya kwizuza singombwa. Aya. Ariko rero se meze nkira amasama. Yes. Oya, Ben data yuzuje ni kibazo. Uya nagi ngo kuyuzuza. Ajye gushaka abamotari nka Bruce Melody. None se iyo ni pressure muri kumushyira muratangi. Eh. Abantu babe biyandikisha ahubwo. Za bisi zibe. Banza dute mu gusa nibiravugwa. Nini ntago aya makuru The Ben ubwe nta kintu yari yatangazaho yewe n'inshuti ze za hafi ariko noneho buriya ibi bajya bavuga ngo ntanduri vugira busa imusozi bibaye byo abikaba ari byo koko The Ben ukaburi gutegura igitaramo cyawe bwite muri BK Arena ahangaha ndizera ko haba hagiye gushya na makuru avugwa yamaze kujya hanze Ahi manza avuga ko ngahetse gutangaza ko ageze kure ibiganiro biganisha ko kuba yakora igitaramo muri BK Arena. Bikaba bivuga ko ngo yageze kuri buri kimwe akeneye n'ikijya ku murongo azabitangaza. No kuvuga intambwe za mbere zaratangiye nkuko ikinyamakuru kibitangaza. Ivuze ko byamaze gutegurwa ni igitaramo The Ben ateganya cyangwa se ivuga ko ateganya gukora nyuma y'igihe abafana n'abakunzi be b'umuziki bamutegereje cyane mu bikorwa nk'ibi ngibi ndetse n'ibijyanye na muzika cyangwa se igitaramo cye cyagutse nk'iki ngiye kitirimo kuvuga The Ben ateramiye bwa mbere muri BK Arena mu kwitari cya karindwi hari mu kwezi kwa Kanama mu mwaka w'2022 bivuze ko imyaka ibiri irashize dokandagira muri ya nyubako yageze mu minsi 18 ari muri bar akitugeni wari umuhanzi mukuru w'icyo gitaramo icyo gihe kitwaga Rwanda Rebirth Concert cyangwa Seri Buff Celebration Concert yahuriye ku rubyiniro n'abarimo Bwiza Chris Easy Marina Bushari n'andi bagiye batandukanye bivuze igitaramo cyarimo na Kenny Soul hanyuma uyu muhanzi kugira ngo akore igitaramo muri BK Arena reka nkubwire ko ari kugira ngo akore muri BK Arena ikintu bisaba buriya kuri uyu muhanzi ajya muri kiri BK Arena bisaba kwishyura amafaranga ari hagati ya miliyoni 24 na 27 ave bro cyambere bisaba kuba ufite izina n'ibikorwa uburetse kugeramo mo imbere uretse kugeramo mu imbere kugira ukorere muri BK Arena bigende neza bisaba ko ufite izina ringana cyangwa se riruta BK Arena icyo ni cyambere izina riri ku rwego rwa Arena ikintu twemeranyaho ni kimwe nuko The Ben iryo zina rarifite okay buretse ubwoba bwa bundi umuntu umvira mu nda ariko nawe wabugira izina Ben rarifite rya kuzuza BK Arena arifite icyo tukemeranyeho kubera ko imyaka amaze mu gakino amahiti yakoze ibiraka amaze gukora reva amaze kugeraho abantu afite izina rarifite rya kuzuza BK Arena amafaranga ariko wibuke ko hari abantu benshi mu minsi ishize tuzi bafite izina ryo gukorera muri BK Arena bagize imbogamizi nyinshi imbogamizi ya mbere yabaye ubwoba Platini yagize ubwoba buhambaye imbeho munda imbehira mutaha itaha ku mubiri wose agira ubwoba bwo gushyira igitaramo muri BK Arena
ariko we ubwo bwoba ntabwo yashatse kubugaragariza media yemeye icyaha yishinja ko ari umukene adafite ubushobozi bwo gutegurira igitaramo muri Big Arena kubera ibirebana na financial issues cyangwa se kubera ibirebana n'amafaranga ahitamo kwishima hashikira ajyana igitaramo muri ka Kigali cyanagenze neza cyane ni igitaramo cyitwa Baba Experience cyane kabisa ni experience twagize nziza cyane yaba kuri Baba kugitike yaba na initiative yakoze yo gushaka amafaranga yo gufasha umuryango wa Jay Polly icyo gitaramo cyatanze miliyoni 16,500 ahabwa umuryango wa Jay Polly avuye mu bitekerezo bya Platinum iyo initiative yese ituma mbabarira Platinum ibyaha byose nari ndi kumushinja muri iriya show sakuzikiye cyaha ni njye ubizi nyine narabimubabariye ntago nabishyira kuri mikoro kubera initiative yo kuvuga ngo dukoteza amafaranga yo gufasha umuryango wa Jepo initiative ya mbere ugomba kumubabariye yeah. Nuko ategwa gitaramo nk'iki gihe miliyoni 16 na 500 bro Platini uri umuntu w'umugabo warabigaragaje ko ufite ibitekerezo z'abagabo kandi ugaragaza ko uzirikana kubera ko wabanye na Jay cyane Hanyuma rero izo factor ebyiri kuri The Ben nawo hari amazi igihe harimo ubwoba ubwo babwiye amafaranga yarafite mane ariko ubw'inkuru yageze umuhanda reka factor y'ubwoba iveho akora nandi iyo step nta nubwo izongera kugaruka nandi yakorera ariko noneho reka turebe The Ben amafaranga arahari yo kwishyura Big Arena none reka kubwira kandi kantu buri banza usubize nyuma yako kantu arahari Big Arena yishyurwa ngaha tuvuza gati ya 25 na 27 million ubwo duteganye miliyoni 30 cash zirimo n'umusoro ari njye bakubwira ngo mbere ko ubuke ngira arena amafaranga andi watangaje mu 8 tuvale miliyoni 30 Ben afite miliyoni 30 zo kwishyura Big Arena kugira ngo imuhe ira venue ayikoreremo cyane miliyoni 30 nurangiza uzifate uziterekeho sound uziterekeho na stage na lighting ibyo nabyo biri mu zindi miliyoni 20 ubwo 40 ingahe zibaye 50 sibyo 50 Nushira imyiteguro ye repetition kwamba imyiteguro yose yatuma ibintu bigenda neza imyiteguro icyo gitaramo tuzo nayo izagera muri miliyoni 10 iraremereye nagari nagari nibyo ni kuko naje wumve bije nyihaye nago tv tukine kumubona nuko twabubonye muri wumve bije nguhaye iyo nyigeneye miliyoni 10 ngo zaba 60 miliyoni 60 The Ben urazifite ugiye kuzitereka ku meza tukubone muri BK Arena niba koko aya mafaranga The Ben yafite bararangije gufata icyemezo cyo kugiye gukora muri BK Arena mbabari ruhende BK Arena itike ya make y'ibihumbi 15 ndambi ibintu by'abahanzi bameze nk'abantu bakurura abafana babinjiza mu bitaramo wagira ngo bari kubakurura mu mugozi ugakora igitaramo kakigira ibihumbi 5 come on aya man ibihumbi 5 n'ubundi ibyo bitaramo baradamani bakubwira ngo twizuza gapeti stade byari 5 bro harya muri cyumba cy'amategeko byari bingahe 10 byari ibihumbi 10 none se n'ibitike ya make ya muri ka Kigali yari ibihumbi 10 urashaka kumbwira birindwi n'imbere y'igitaramo dufate igiciro kiri initial pre-initial yari ibihumbi 10 pre-initial nako azayigira 10 sibyo The Ben regira tiketi n'ibihumbi 15 muri Big Arena ugire indi tike y'ibihumbi 30 ugire na meza ya miliyoni 2 no angabo kabije fata ubundi turye show 10 20 rega abantu barashaka kuzuza Big Arena ariko imifuka yabo irimo ubusa yakuza Big Arena no isaba strategy nago za henda nguzayo nago nyeneye kubona The Ben yinji umva nago nyeneye kubona The Ben yuzuza Big Arena ariko mu mufuka we nta kintu kirimo ya madeni yose yafashe kugira ngo igitaramo kibe na covering yayo ihari wacuruje neza amatike ikintu gisabwa technique nzima abahanzi nyarwanda bagomba guha agaciro amafaranga afatika abantu bakeye twarabibonye kwa Sherry Silver niba ngubwira nyine Sherry Silver atumiye abantu bangaye si abantu 300 havuye miliyoni zirenga baguze jezi ya miliyoni 3 irenga 3 imwe ya miliyoni nka 6 kandi ufata izo njizo cyo kwa zavuye hariya zatanzwe ku kanya izo ni zatanzwe ku kanya sibyo hari nandi bagiye bitanga mu gikari wenda nyuma y'ikari byo jingi ushobora gukora konseri y'abantu 500 konseri y'abantu 1000 konseri y'abantu 3000 twabonye rutse ko yari imeze amafaranga menshi abantu bake
Masamba twabonye ko cyari kimeze. Ije kirageze ngabahanzi byagaciro bro. Nako ndi kubona concert ya bitatu. Nako ndi kubona concert ya bitatu. Yuzuza arena. Awe. Ni achievement. Ngenda musaba concert nziza. Aha. Concert nziza nagi musaba kuzuza arena. Concert nziza. Nagaruka kuzuza arena. Kuzuza ni kimwe mu byashimisha buri muntu wese. Nagari ngaho kaburi. Ariko basi abo bantu bakeya urumva nikitaramo gifite isuku abo bantu bakeya bishyuye amafaranga afatika urabasha gukavaringa igishoro washoye abo bantu bakeya bambaye neza buri muntu wese araza uraza gutanga link muri Amerika bareba amafoto y'abantu bitabira igitaramo bavuge ngo wow cyangwa umuntu avuye aho ngara ese ico gitaramo mujyanye muri BK Arena bro ufite stage yo gukora muri BK Arena ya OG masamba inori ibintu byose byaramunaniye ariko stage Umuteguro rumeze neza. Umuteguro bro. Imyambaro, sound, writing, zari bimeze neza. Gahunda yateguye byagenze neza cyane. The band nk'umwe mu bahanzi bagira amaranga mutima mu gihe bari kuri stage. Ngira ngo urabizi. The band ntago yaririmba isaha ngirangira atarize. Oya. Ntago bishoboka. Oya. Ko tu anako muri rebuff ntago twabibonye. None se rebuff yaririmbye iminota ingahe? Ya 30. Nibyo Ben ari main artist none igitaramo ari iki byanze bikunze azaririmba iminota iri hejuru y'isa Ben afite indirimbo z'amaranga mutima akora kuba hanzi rahira rahira ni utazansiganje nyine rahira ubwo byanze bikunze abahanzi bose baririmbanye na The Ben azarebamo abinshuti ze Ben dukeneye stage imeze nka yayi uribuka stage Mbonyi aheruka gushyira hara muri BK Arena ni stage yari ifite ubushobozi bushobora gutuma yitemberaho akajya mu majyaruguru akajya mu majyepfo ibirasirazuba iburengerazuba akagaruka no muri centre hagati ibyo ngibyo bigatuma akominikana n'inzira zose zishoboka iyi stage iragoye iragoye ariko niyo stage OG utari umuhanzi uzi gukominikana na audience ntabwo bikunda The Ben ibyo bintu ntabyo azise uri umuhanzi uhagara ahantu hamwe ntabwo bikunda ntabyo azise tubonye kangahe kuri iyo stage zimeze gutyo byinshi kuri iyi nkuru tuzabyinjiramo tubonye itangazo riri official ko Ben byemejwe ko tujye kumubona muri BK cyane kuko ikintu cyarakine kwiyunga n'abafana cyane kafite inkura mutima nawe inkura mutima kuko niba ari abafana bari mutima neza Ahmedi bro nawe inkura mutima kuko inkura mutima bamuvuze inkura mutima ni oh yeah have we changed ibin abafana ba Ahmedi niba bitwe inkura mutima abafana bo mutima kamite gurisho sivyo kuko niba bari imyaka inge batugeje indirimbo niba abo bo mutima nabo bafite nyirabo bakubwira se ntago z'umuhanzi ufite abafana bitwa umutima bitwa ninde se ngo ntawuze ntawe fika screw ejo bundi ngo ninde se umutima tata we nasite umutima none wasanga n'intwarane n'intwarane utazize aya ngo ndabaza mane umva nari mvuga niba bamaye imyaka 2 3 bategereje uwo muhanzi nta ndirimbo nshya afite bakamugumaho umuntu amuvuga avuga ati wowe uvuya aho ngaho baba no ufite urukundo udasanzwe arabereka ikintu icyo gitaramo karamwe bagomba gukora practice bemereye cyane arafite ariko nyine nago bakeneye kumubona nkuko bamubonye mu myaka ibiri ishize reka iyo nkuru tuyishyire ku ruhande tuzayigarukaho neza cyane igihe tuzaba twamaze kubona itangazo riri officiel rivuga ko uwitwa The Ben agiye gukorera igitaramo muri BK Arena ariko narabikubwiye hari umuntu uri imbere ya bano bahanzi hari umuntu wamaze kubashyiriramo intera urumva hari umuntu kano kanya umuhanzi uwo muntu ari nk'irubavu umuhanzi umukurikiye ari nko kumupaka igatuna aho hafi se Mbonyi nyuma yo kuzuza BK Arena inshuro ebyiri ikurikiranya akajya muri Tanzania akaba agiye muri Tanzania ejo bundi atuvuye muri Kenya yagiye I Burundi amakuru yandi ari imihanda avuga ko Israel Mbonyi tariki 25 z'ukwezi kwa 12 afite igitaramo One Man Show Full Concert muri Stade Amahoro BK Arena ni 10,000 Stade Amahoro ni 45,000 bifunze full mukoko Nabicaye naramuka rero akize stage noneyo mo hasi mu kibuga Mbonyi agiye gushyiraho umwitangirizo bro yabakubise stade muri Kenya abantu babati n'undi karaga stade ni gato yakajyamo 2008
numunani harya numwe cyo ntago bigeramo boreva nacyo ako ni stade nyine arashaka noneho mbonyi kuba kubita konseri muri stade amahoro asabana ko hanze y'igihugu byo biroroshye abantu 1800 bya bitanu bari hanze y'igihugu reka turebe turebe ni watiranye bagiye pro abaza ko aya meza sigaye bro aya meza sigaye igihari cyo no ku muziki ukomeje kuzamuka cyane usigara rasigara